Reka twongere tubahe ikaze kuri Bombo Wacu, aho tuzajya tubagezaho amakuru menshi atandukanye. Nk'uko mubibona rero, aha ni ahari urusengero runini, urusengero rutari rutoya, ni urusengero nk'uko mubibona runini cyane. Aha ni mu mbatembereza, ni muri parikingi cyangwa se aho imodoka ziparika mu gihe abantu babasha kuba baje gusenga. Abenshi bari kwibaza ati: "Se uru rusengero ni uruhe?" Abataruzi, uru rusengero rero rukaba ruherereye mu murenge wa Kimisagara. Uru rusengero rukaba rusengerwamo Abanyamurenge, ntabwo ari urusengero rw'Abagatulika. Ndabizi abenshi bahise bavuga ati: "Uru ni urusengero rw'abarokore cyangwa se Abayehova," cyane ko hari amadini menshi cyane mu ino si. Rero ubu ndimo mbatembereza uru rusengero, ubusitani bwarwo ndetse n'aho bita muri parikingi. Nk'uko muri kugenda mubabona, aha ni ahantu mu gihe haparika imodoka mu gihe abantu babaye baje kuba baje gusenga Rurema cyangwa se gusenga Imana. Benshi basenga Imana, bemera Imana, bavuga ko ntacyo bagiranya n'Imana mu gihe umunsi mukuru w'icyumweru, nk'uko abenshi batuye ino si, w'icyumweru kitajya gikorwaho n'abantu benshi. Abenshi baruhuka imirimo yabo bakajya gusenga. Njyewe rero Bombo Karate nkaba nkwibutsa kugira ngo ukore subscribe, nkwibutsa gukanda kukazogera kugira ngo inkuru zacu zitazajya zibacika gatanu ku kandi. Uru rusengero rero akaba arirwo rusengero rugaragara muri iki gihugu cy'u Rwanda runini rusengerwamo n'Abanyamurenge, akaba ari urusengero runini cyane nk'uko muri kugenda mubibona gatanu ku kandi. Aha ni muri parikingi, muri kubona ko ari ahantu heza hasa neza cyane. Benshi batekereza koko hari insengero nyinshi bagenda babona muri ino si cyangwa se muri ibi bihugu bitandukanye, cyane cyane nko ku mugabane wa Afurika, batabasha kumenya ngo ese zirere. Iyi parikingi rero muri kuyibona ni nini cyane. Hirya gatoya hari urundi rusengero cyangwa se ngwite nk'ahantu abantu baruhukira cyangwa se bajya kwiyakirira, barimo kugenda bubaka. Ndakomeje mbagenda mbatemberezamo. Wowe icyo nkwibutsa, reka video irangire, ubundi nze nkwereke ati se aho baziyakira cyangwa se aho abantu bazajya bajya kuruhukira mu gihe bamwe basoje gusenga, cyangwa se hari abasuye uru rusengero, cyangwa se hari abantu bashyashya, abo bita abashyitsi, bazajya biyakirira hehe. Komeza urebe ubwiza urusengero ruhagaze. Uru rusengero rukaba ruhagaze amafaranga menshi cyane y'amanyarwanda, aho rukabakaba mu mamiliyari 10. Urusengero ni urusengero runini cyane. Rega abantu benshi bajya bibaza ati: "Se ni hehe hari urusengero ruteye gutya?" Benshi bahanyura batahazi cyangwa se babibaza ngo ahantu ni he. Aha rero ndimo kubatembereza, ndimo kubajyana, muri kubona ko barimo kuhubaka, ni ahantu hashyashya barimo kubaka, bari kuzamura aho abantu bazajya bajya kuruhukira cyangwa se kwiyakirira mu gihe babashije kuba babonye abashyitsi. Urusengero rero benshi batuye muri aka gace kahazwi nka Kimisagara bavuga ko rumaze imyaka isaga 50 rwubatse, ariko wahagera ugasanga urusengero nk'uru rukiri rushyashya. Hari abanyomoza amakuru nk'ayo ngayo kuri uru rusengero bavuze babona ruhari, abandi bakavuga ko barwubatseho. Amakuru rero y'uru rusengero ntabwo wabasha kumenya ngo ese rumaze imyaka ingahe. Ni inkuru itabashwa kumenywa na bakeya cyangwa se na benshi, kuko inkuru nyayo wabasha kubisobanura ntabwo twabashije kumubona kugira ngo aze adusobanurire ati: "Se uru rusengero rwabasha kuba rumaze imyaka ingahe?" Abenshi rero batekereza ko uru rusengero rumaze imyaka myinshi, bavutse barusengeramo, na n'ubu kandi rukaba rugisengerwamo, kandi abanyamadini cyangwa se abanyatorero baho bakomeza kugenda biyongera baba benshi kugeza aho rukomeza kugenda rwaguka. Rero aha hafatwa nk'ahantu h'ingenzi ku bantu bakunda gusenga Imana cyangwa se abanyamatorero menshi. Uru rusengero rero nk'uko mubibona ni urusengero runini. Benshi bagiye bambaza bakavuga ati: "Se ruriya rusengero rubashije kuba rusengerwamo n'abantu bameze gute cyangwa se bafite izihe condition?" Yes, rero aha muri kugenda muhabona ko hari indi nyubako nshyashya nakomeje kugenda mbasobanurira. Uru rusengero rero akaba ari urusengero runini, rufite ubunini bwinshi cyane. Ababashije kuba barutembereramo, rufite parikingi nini ishobora kuba yaparikamo imodoka 2000. Uru rusengero rero akaba ari urusengero runini cyane cyane cyane, benshi bataruzi. Abenshi bifuza kuzarusengeramo ni karibu cyane, bemera abantu abo aribo bose wifuza kuhasengera, cyane cyane ko nta muntu usenga ngo bamwange mu idini ryabo cyangwa se mu itorero ryabo. Njyewe rero Bomokrate nkaba ndimo gukomeza nkutembereza, nkwibutsa gusharinga iyi video cyangwa se subscribe, wibuka gukora ku kazogera. Za ukurikire inkuru gatanu ku kandi kugira ngo ubashe kugira ngo ubyibonere n'amaso yawe, ubyere amaso, ukomeze urebe ubwiza cyangwa se ubwiza nyaburanga bw'uru rusengero ku bantu mutaruzi. Ubu akaba ari ubusitani cyangwa se parikingi nini cyane iparikamo abantu baje gusenga aha muri uru rusengero. Benshi bibaza ese ruherereye hehe? Urusengero rero ruherereye mu murenge wa Kimisagara. Ahangaha rero ukaba urimo kumva amakuru nk'aya ngaya ni kuri Bombo Wacu, ubundi ugakora subscribe kugira ngo video zacu zizajye zikugeraho ako kanya nk'uko tuzikoze, kugira ngo inkuru nyinshi dukora zizajye zikugeraho buri kanya. Biba bitangaje kuba wifuza inkuru nk'iyi ngiyi ukibaza ese uzongera kudukura hehe? Ni subscribe, ukibuka gukora ku kazogera kugira ngo inkuru zacu nitujya tuzikora zizajye zikugeraho ako kanya nk'uko tuzikoze. Aha ni ahantu hanini cyane rero benshi bajya gutembera cyangwa se bajya kuruhukira cyangwa se no gusengera mu minsi yabo itandukanye, cyane cyane ko basenga ku cyumweru. Mu gihe icyumweru kitageze akaba ari ahantu ushobora kubaza ukanatembera kuko hasa neza, ni ahantu nyaburanga hasa neza cyane. Iyi parikingi rero ni parikingi isa neza, muri kugenda muyibona mu minsi itari yo ku cyumweru nta bantu baba baje gusengeramo, nta bantu nyine baba baparitsemo bake bake, ariko umunsi wo ku cyumweru ubashije kuba wagera wasanga ari ahantu hari parikingi yuzuye, kuko akenshi usanga icyumweru ino parikingi yuzuye yose. Njyewe rero Bombocrat twabanye muri iki kiganiro, ndagira ngo mbashimire kuba twabanye tugitangira kugeza na n'ubu aka kanya, mwibutsa gukora subscribe, share, comment, ubundi ukazajya uhorana nanjye mu biganiro byanjye bitandukanye. Ndabashimira kandi mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ikomeze ibarinde.